byamwanze mu nda. Nyina amaze gukinga ashyira mu imashini ya CT atangira kureba. Arangije abona munsi wa mbere ajya kwiba biswi muri alimentation ya Dennis. Abona video ya kabiri, ya gatatu. Dennis yaragiye video zose ari kwiba arazegeranya. Noneho Agnes karamwishe aravuga ati mana yanjye, nubwo ubwo sinamubeshye ko njyayo kubera mukunda, ibi byose yari abizi. Hanyuma njyewe icyo namusabye cyo kwiga araza, kuko ariga none dore arangije na kaminuza. No kuhamagara Dennis byaramunaniye, ariko Dennis abonye bwije cyane arangije aramuhamagara. Undi yanga kwitaba, amwohereza message ati nyitaba erega ndabizi ko wamaze kureba video, ndabizi neza ko utari burarane Innocente utayirebye, mpamagara. Nyine iyo message yavugaga ngo mvugisha vugana nanjye. Undi kumuhamagara byaramunaniye, amwohereza message ati basireka tuzavugane amaso ku maso. Dennis ati ryari? Undi ati basejo bahana isaha bavugana na handi bajyaga basokera. Nyine ubwo babaga bari kwiga muri kaminuza, aramubwira ati nta kibazo turi buze kwahurira. Agnes yaje afite isoni nyinshi, afite ikimwaro, arangije araza amupfukama imbere, aramubwira ati mva ndakwinginze mbabarira. Dennis aramuhagurutsa aramubwira ati oya, nta mpamvu yo kunsaba imbabazi, nta mpamvu yo kurira niki. Undi ati none se kino gihe cyose nyine wari ubizi ko mbikora? Undi ati ya, kuva ku nshuro ya mbere narabibonye nyine kuza, ariko nyine nanone nararebye ndavuga ati ntabwo ari ubujura, uraza ukirira warangiza ukigendera. Agnes noneho agahinda karamwishe, aramubwira ati none se basi umfata gute? Dennis ati ndagukunda. Muraho neza nshuti bakunzi b'inkuru za Day, ndabasuhuje aho muri hose mwumva ikaze mu bihugu by'isi bitandukanye. Waba uri muri Afurika, reka nkubwire ngo ni karibu cyane. Kandi nimba uri mu Burayi, muri Europe nyine, cyangwa se muri Aziya, uri muri Amerika, guhaye ikaze kuri Day. Mu nkuru y'uyu munsi ni inkuru nziza y'urukundo. Ndabizi neza ko uri gukuremo amasomo menshi y'ubuzima. Ndibaza niba wowe unteze amatwi umerewe neza. Rero kuko turi mu isi ibihe birasimburana, niba umeze neza ukomeze umererwe neza rwose nibyo nkwifuriza. Ariko kandi nimba ufite ibibazo bitandukanye, yaba uburwayi, yaba ubukene, yaba kuba mu rukundo ibintu bitari kugenda neza, reka nkwifurize kumererwa neza, reka nkwifurize kugira ngo ibintu byose bigende neza. Hanyuma reka tubane rero kuri uyu munsi, reka tubane mu nkuru ya none. Ni inkuru nziza y'urukundo, mugiye kugezwaho nanjye Celeste Habonimana. Ni karibu cyane kugira ngo mpamare irungu, ariko kandi twibuke no gukuramo n'amasomo. Inkuru ya none dutangiranye n'umuhungu Dennis ari kumwe na papa we. Papa ari kumubwira ati niko se wa musore we, muhungu wanjye nabyaye, ubu koko iyo wirebye ubona uzamara iki muri iki gihugu, ubona uzamarira iki iyi si ndetse n'abazagukomokaho? Ubu koko nta soni ufite? Iyo wikoze ukanga ishuri, ubu ko nari mbizi n'ubundi ko buri gihe bakwimura bagusunika, iyo wihangana byibura ukayarangiza. Wari ugeze mu mwaka wa gatandatu, ariko noneho ku ishuri bambwiye ko umaze ikigembwe cyose utiga, kandi nyamara wajyagayo, ubundi buri. Dennis areba papa we aramubwira ati rega papa, ikibazo cyanyu ni uko umuntu ababwira ikintu mukanga kumwumva. Urabizi ko guhera mu wa mbere, niba navuga ngo primeri, wenda hoho nta bwenge nari mfite, ariko maze kugera muri secondaire urabizi neza ko kwiga ntabwo ari ibintu byanjye. Papa, nahereye muri secondaire mu wa mbere, wa nyuma ngera mu wa kabiri, mbu wa nyuma mu wa gatatu sinatsinda, murangije murandeka ngenda muri secondaire mu wa kane. Ibyo byose wari ubizi ko ntashaka ishuri, kuko papa erega nawe ubaye uri njyewe, ubu wakomeza ukaba wa nyuma mu ishuri, n'uko ukuntu ngana ukumva urabyihanganiye, noneho iby'uko nzarata simbone diplome, ibyo byo noneho sinshaka kubyumva, sinshaka no kubitekerezaho. Rero niyo mpamvu rwose ntago ngomba kujya kwiga, ahubwo nimba muzi ubwenge cyangwa se niba mwumva mushaka kurokora amafaranga byibura, ntimuzongere kuriha minerval.
kuko rwose nago nzasubirayo. Aha ibi babivuganaga bageze mu gihembwe cya gatatu, nyamara igihembwe cya mbere yarize ariko icya kabiri cyose ntiyigeze akiga. Kubera ko Denis yarabaga ari gutekereza akavuga ati n'ubundi tugiye kugera mu gihembwe cya gatatu, ngende nkore nsindwe ndate noneho banseke nabuze na diplome. Rero nuko nguko yabaga ashaka kuva mu ishuri ariko iwabo batamukundira. Niko papa we yamubwiye ati rero reka nkubwire wa mwana, ndabizi ko nubwo bwose ntize. Denis ahita amuca mu ijambo ataha, kubizi neza se kutize. Ubundi se kutize byakujije kugira aya mafaranga yose ufite, ibi bikorwa byose wakoze? Ubundi se mama we yarize? Ntabwo yagarukiye mu wa gatandatu primaire. Mama we yahise ahinguka araza aravuga ati ahahaha, utamvugaho Denis, mbabarira nge nibanira n'ibikomere byo kutiga kuba narize nkagarukira mu wa gatandatu. Ibyo byari ibibazo familiari, byari ibibazo by'ubukene. Wa mwana uzicuza kuba ufite amahirwe akomeye meza yo kwiga hanyuma ukabyibuza. Njyewe nyine ngira icyo gikomere cy'ukuntu ntize, kubera ko iwacu babuze amafaranga njyana muri secondaire, nyamara kandi nari nitsindiye. None nta soni uratinyuka ukavuga ngo na mama wawe ntiyize? Umva, babarira rwose Denis. Denis ahita abona ko mama we nyine amubabaje cyane, atavuga ati no mama nago ari cyo ngicyo nari ndi kuvuga. Nyine urumva nari ndi kubwira papa ngo ese kuki aba yumva ko nta kintu nzimarira, kandi nyamara we yarageze kuri byinshi ndetse nawe mufatikanyije, kandi mwese nyine mutarize ngo mwige za kaminuza mukomeze n'ahandi hose, ariko nyamara reba iterambere ryose mugezeho. Mama nibyo ngibyo navugaga. Papa Denis ati ahubwo se njyewe ngaho mbwira. Icara tuganire. Baricaye bose ndetse na mama wabo bicaye iruhande, nibwo papa yatangiye kumubaza ngaho mbwira ubundi wumva mu buzima ushoboye iki? Ngaho mbwira, icyo byansaba icyo ari cyo cyose ndagikora. Denis ati ahubwo papa ntiwumva, ubundi kare kose amafaranga yose mwantanzeho kuri Minervari nakabaye narayabyaje umusaruro, kuko njye rwose kwiga ntabwo ari ibintu byanjye, guhora mbu wa nyuma birandambiye. Njyewe ndashaka gucuruza. Mama wa tugacuruza iki se muhungu mwiza? Denis ati ikintu cyose kitarimo ibintu bipfa, donc kumbwira ngo intoryi n'inyanya oya, nyine ibintu bitabora like alimentation cyangwa se niyo nacuruza n'ibintu byo kuranguza cyangwa se n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose nacuruza, ewe n'imyenda cyangwa inkweto, mbese bitansaba ko nimba ntakoze ibintu biri bumborane. Aho ngaho rwose ndibukore. Papa Denis atoke, ibyo biroroshye cyane, hanyuma ndaza kuza kubiganiraho na mama wawe, turaza kuguha igisubizo vuba bishoboka. Denis yarishimye ndetse ashimira ababyeyi be kubera ko noneho bwa rimwe bashatse kumva icyifuzo cye, cyane ko rwose yari amaze igihe kinini atiga kandi bazi ko ajya ku ishuri. Nibwo rero Denis yahise yinjira mu nzu, ubona yishimye cyane ibyishimo byinshi. Amaze kwinjira mu nzu nibwo papa Denis yahise abwira mama Denis ati none se uyu munsi turajya ku kazi? Undi ati yego turajya, ahubwo reka nitegure nze undi place. Bahise bitegura nyine dore ko byari mu gitondo kugira ngo bombi bahite bajya mu kazi. Nabo bari abacuruzi bacuruza piyese z'imodoka kubera ko bombi barakoranaga, umudamu yaba arimo umugabo nyine nawe akaba ari aho hafi, cyangwa se umugabo akaba yagiye kurangura hanze za Dubai n'ahandi kugira ngo azane ibintu bishyashya nyine bakeneye piyese z'imodoka. Nibwo rero bahise bitegura bombi bajya mu kazi. Bamaze kugeramo rero batangiye kuganira, nibwo mama Denis yabwiye papa ati rero uriya mwana buriya biriya bintu abakubwiye ntugire ngo buriya ntababitekerejeho igihe, ahubwo reka tufate amafaranga tubanze tumuhe amafaranga makeya hanyuma abanze akore. Njye numva yakora alimentation kuko alimentation buriya zirunguka, kandi twamukorera alimentation rwose irimo ibintu byose ku buryo umuntu uzajya ugera kuri alimentation ye nta handi hantu azajya ajya. Papa Denis ati ahubwo si ubwo nitumukorera alimentation y'amafaranga makeya urumva nyine ibintu byose bizaba birimo, ahubwo njye numva twamushoraho amafaranga kuko buri umwana wanjye nubwo ari umuswa mu ishuri ariko iyo murebye ndabibona ko ari umucuruzi. Hanyuma numva twakora ahubwo alimentation ngari tugashyiramo n'udukamera n'iki byose, hanyuma nawe akajya yicara kuri kesi agafata ibicuruzwa byo, donc agafata ibiciro byose akabyandikaho ku buryo umuntu azajya agenda niyo yaba
kuko haba ari ahantu hagari rwose, akagenda agafata ikintu ubundi nawe akamusanga kuri kesi akaza akacyishyura ati ndumva ari uko nguko twabikora. Bakomeje kugana nyine bari aho mu kazi bari no gucuruza, bose barabyanzura ari nabwo nyine bukeye bwaho bamubwiye bati rero twaguhitemo gukora alimentation kandi mu bintu wifuzaga watubwiye ko na alimentation wayishobora. Denis yarishimye aravuga ati aho ngaho rwose ndi buyishobore. Nibwo rero mu minsi yakurikiyeho nyine bagiye gushaka ahantu heza yakorera, bashaka inzu, barangije bajya no kumurangurira ibintu byose baramufasha, bestari inzu, yari inzu ndende cyane, yari inzu ngari, wakajya yicara kuri kesi akakira amafaranga ibicuruzwa byose byabaga biriho ibiciro, agashaka abakozi bakaza bakamushyiraho ibiciro, ubundi akirirwamo aho ngaho acuruza. Yaragiye aracuruza biragenda, bari bamubwiye bati papa yaramubwiye, papa rero yari umuntu nubwo bwose atize ariko yari umuhanga cyane, noneho mu byerekeye iby'ubucuruzi yari umuhanga. Aramubwira ati rero aya mafaranga nguhaye, amubwira miliyoni zose amutangirishije, ibyo yamuranguriye kugira ngo yensitare inzu, kugira ngo ashyiremo ahantu ho kugenda atereka ibintu nyine byose, aramubwira amubwira igiciro cyabyo. Aramubwira ati aya mafaranga rero ntutekereze ko nyaguhaye ku buntu, oya, ugiye kujya ukora umuversa. Amubwira amafaranga azajya amuversa, aramubwira ati igihe cyose ayo mafaranga uzayamariramo iyo alimentation izaba iyawe. Byatumye rero Denis akora, ashyizeho umuhate arakora rwose. Mu gihe cy'umwaka umwe yari amaze kwishyura za miliyoni zose papa we, ndetse yegukanye iyo alimentation. Ibintu byashimishije iwabo cyane, baravuga bati kabisa kuba nubwo bwose utari utize ariko kuba hari ikintu ubasha gukora ndetse kikaraninga bigeze aha, ni ibintu byiza cyane. Bakamuha kuraje, bakamubwira ko ashoboye. Umwana yaragiye arakora arunguka, noneho atangira nawe gusevinga, atangira noneho no kugenda arangura n'ibindi bintu byinshi bagenda bamubaza. Mbese ya alimentation aragenda ayigira ngari, ayigira nziza. Hahandi abana banyuraga kuri ya alimentation ya Denis bakajya kumureba, babandi biganaga, abamusekaga, abavugaga bati uswa nta kintu azimarira, bakavuga ukuntu nyine amaze igihe atiga akabihorera. Ariko nyine baragenda bose babona ukuntu yateye imbere, babona ukuntu alimentation ye igenda ikura, ukuntu nyine ababwira ukuntu amafaranga yose papa we yamushoyeho yamwishyuye akarangira, noneho hari abana bakoze icyo gihe nyine ntibabona ubushobozi bwo gukomeza kaminuza, abo bo noneho bakajya baza bakamugisha inama, bakamubwira bati si kuko twebwe ko twabuze ikintu dukora, ubu byagenda gute, twakora iki kugira ngo natwe tubashe kwigurira n'ipantaro. Yatekereza ukuntu ari bo birirwaga bamuvuga, bamuseka, bavuga bati nta kintu azimarira, wakabihorera. Akababwira ati buraro mu by'ukuri haba nyine habaho guhirwa, njyewe amahirwe nagize nuko nagize ababyeyi banyumva, mbabwira ukuntu ishuri bitari gukunda, mbabwira ukuntu ndi umuswa mu ishuri, ukuntu ntakunda ishuri, ngize amahirwe nyine barandemera. Ariko se nyine ubaye udafite umubyeyi uri bubiguhe, urumva nyine wabikora wikize. Umunsi umwe rero Denis ari gucuruza nyine, iyo yabaga yica ahantu yakiriraga amafaranga yabaga areba no mu muhanda, nibwo yabonye umukobwa, abona uwo mukobwa ashobora kuba amuzi ariko akajya avuga ati ubanza yarakuze. Nibwo yamurembuje aramubwira ati umva kwino hano mubwire. Yaraje aramubwira ati bitese undi, aramubwira ngo ni byiza, aramubwira ngo bo harya wiga, amubaza ikigo yigaho, undi aramubwira ati yego, aramubwira ati nese ugeze mu wa kangahe, undi ati ngeze mu wa gatandatu, ati atuzi ko nagusize aribwo ukiza mu wa kane, undi ati mbye ko ntakuzi se warahize, undi ati narahize nari ngeze mu mwaka wa gatandatu mwebwe aribwo muje mu wa kane. Ntiwitwa Agnes harya? Umukobwa yarasetsemo ati yego sikunzi, undi ati none se bite biragenda se, uri kubona uzatsinda, undi ati yego. Aramubwira ati umva ntago nari nzi ko nzi pe. Aramubwira ati none se burya wazaga kwiga hariya ku ishuri utaha inaha? Undi aramubwira ati oya, twimukiye inaha vuba.
arambwira ati ati niyo mpamvu kuko nanjye iyi alimentation nyicuruje imyaka ibiri irenga nakabaye narakubonye na mbere undi ati oya twimukiye naha vuba mbere twe duturiye hari ku ishuri ako nyine muri iminsi twari munsi undi ati ubwo ntabwo bikugora ntabwo bikuvuna rwose kujya ku ishuri arambwira ati oya nzi kugenda ikindi kandi maze no kubimenyera arambwira ati uvina ukagenda ku ishuri n'amaguru undi ati yes of course ndagenda rwose atahubwo reka ngende ubwo yaragiye nyine arambwira ati okay nuzajyuza rero hano ujye unyisuguriza nta kibazo Dennis yasigaye yibaza ati mbega Agnes yarakuze cyane usko burya abana bo mu wa kane baba bakiri bato baba bakiri abana ntabwo nari nzi ko uriya mukobwa azitamurura akavamo umukobwa mwiza kuriya akomana ni mwiza ariko mu bigaragara urabona ko afite ibibazo ubuse kubera iki avinaha n'amaguru akajya ku ishuri n'ukuntu ari kure koko yakomeje kubyibaza ariko ntiyabitindaho ariko ubwo Agnes ubwo yavaga yaramubwiye ati basi nuzajya unyura ngaha ujye unyisuhuriza Agnes ku munsi wakurikiyeho yarahanyuze arangije aramubwira ati umva iyi alimentation yawe sha ni nini ese ngende gutemberamo nta kibazo undi ati yego nta kibazo yaragiye atangira gutemberamo aragenda akajya areba ibintu byose birimo ukabona umwana ari kumira maritiro yigaga mu wa gatandatu secondaire ukabona ari kumira maritiro arangije aragenda akacunga ko ahantu ari wa mutipe atari kumubona abonye atamubona abona ageze ku mabiswi noneho yaratangiye apfundura biswi ya mbere arayirya amaze kuyirya afata agashashi kayo agashyira munsi y'ayandi mabiswi nyine yafata ikarito ya biswi arangije ashyiramo amaze kuyirya neza arihanagura arangije arasohoka ndarambwira ati none se umaze gutembera hose wahageze ndarambwira ati yego nahageze atahubwo reka ngende kubera ko uwo munsi bwo noneho yaravuye ku ishuri ahita utaha nyine ndaramusezera noneho kubera ko iyi alimentation ahantu hose hari harimo kamera Dennis yaragiye ajya kuri kamera nyine kubera ko n'ubundi yaramurebaga noneho akajya asubiza inyuma akareba uburyo yaryaga biswi vuba vuba yarangiza akihanagura neza agafata ka gashashi akakazingazinga akagashyira munsi y'andi mabiswi ubundi arasohoka Dennis agaseka akavuga atari kose mana yanjye mbega gakobwa nyine yabonaga kari fani gasekeje Agnes nawe uko yari ari mu nzira agenda aravuga ati ati mbonye ahantu umva uriya we rwose nzarya ibintu bye byose nzabimara uzi ko ahantu aba yicaye n'ahantu ibintu biba biri adashobora no kukubona yaragiye buri munsi noneho abigira umuco akajya hanyura yahanyura Dennis akamubaza noneho se ntabwo uri butembere urebe ko hari ibintu bishyashya nongeyemo Agnes ati oya ndaza gutembera bakaganiraho iminota mike yarangiza agahita muganga agiye gutembera akagenda noneho agafata ibindi byo kurya akabirya akongera agasohoka akagenda nyine agasohoka bigaragara ko nta kintu afite ariko nyamara yabiriye agahisha n'ibimenyetso kandi umutipe ari kumureba kuri kamera ibintu byose ari gukora abari kumureba ariko akamwihorera nyine hashize igihe rwose Agnes akora ibi bintu nibwo Dennis mu kumwiyenzaho yaramubwiye ati none si ubundi reka nkubaze iki gihe cyose umaze unyura ahangaha ukaza ugatembera no muri alimentation yanjye ese ubundi ni ukunkunda noneho Agnes atekereje aravuga ati none se ntavuga ko ari umukunda wa mugani ndavuga ko ari cyo kiba kinzanye yese yikiriza ati ndagukunda ariko nyine ndagukunda biraho bisanzwe ntago ari ukuvuga ngo sheri wanjye ngo iki oya ndakwikundira nyine uri umwana mwiza mba numva nyine watera imbere mba mbona nyine kuza kukureba ari byiza Dennis atoke hanyuma se kubera iki tutaba couple nyine ngo dukundane ube sheri wanjye isoni zishe Agnes aramwaragurika aratekereza aravuga ati impamvu rero ngiye kumuha ni impamvu nzi neza ko itashoboka mubwire ko aricyo kintu cyonyine gituma tutaba couple nge nawe Agnes ati rero buriya Dennis buriya rwose ngiye mu buzima bwanjye ntago mfite inzozi zo kuzabana n'umuntu utarize
buriya rwose rero ubu utarize icyo cyonyine cyatuma njye nawe tutaba kuko Denise ati okay ati none se mbaye narize nyine wankunda ati undi koko utambeshye usa hano kubera kunkunda Agnes ati uri n'ukuri rwose ndagukunda ati noneho ubaye warize bwo nagukunda cyane tukabana kuko ariko Denise byose akabibona nyine ko ari injuga akagakobwa kari kumutera ubukeye ubwaho rero nibwo Denise yongeye kwicaza papa we na mama we arabwira ati rero babyeyi nkunda ndashaka gusubira ku ishuri bose bararebanye barumirwa bati Denise wasaze reba alimentation imaze kuba iyawe mu myaka ibiri irenga ukoze urebe rwose ibintu umaze kugeraho alimentation yikubye kabiri ikindi warayishyuye papa wawe yose uyamaramo urabona ukuntu bigenda hari ahantu abantu bose barakumenyereye bamaze kuhamenyera none ngo ushaka gusubira kwiga ako wasaze noneho ubundi se ko duheruka uri umuswa mu ishuri utekereje ute gusubira mu ishuri Denise ati papa niba byakunda mukambonera umuntu w'umwizerwa akaba agiye muhara muri alimentation n'ubundi naburaga ikindi kimwe n'ubundi kandi birasa neza n'icyo babura nanjye nagenda ngakomerezaho icyo gihembwe nkakiga nkareba ko nakora wenda nkatahira diplome niba nagira imana nkayibona bose barumiwe batekereza ibintu byabaye kuri Denise baravuga bati se kubacuruza kuko byagendaga n'iki kintu kibaye kuri Denise baramwendenda ngo nababwire ikintu gitumye asubira ku ishuri wapi yanga kukibabwira arangije mama we itavuga ati rero n'ubundi papa wawe inshuro nyinshi abahari ashobora kujya kurangura rimwe mu kwezi cyangwa no mu mezi abiri hanyuma ubwo we azajya ajya muri piyese nanjye nzajya mba ngucururiza ugenda ubanze wigurangize kubera ko ari amahitamo yawe ari byo usabye wowe ubwawe nta mpamvu yo kutabiguha noneho Denise yarishimye arabwiye ati murakoze cyane kumpereza aya mahirwe mu gitondo cyaho nibwo Denise yari ari mu ishuri Agnes yinjira yakererewe kubera ko yari yasize yari yanyuze kwa Denise andacururiza asanga noneho Denise haracyakinze kandi ibyo bikiri mu gitondo aravuga ati noneho uyu mutipe ko yatinzera atangazwa no kubona musanze muri class noneho Agnes yarumiwe ubwo buramwica atekereza ukuntu babivuganyeho amubwira ukuntu ikintu cyonyine cyatuma mukunda bakaba couple bakaba basheri ari uko yakiga karangiza kandi yumvaga ibintu amusabye ari ibintu bidashoboka umuntu amaze imyaka ibiri atiga alimentation ye yarazamutse kuri icyo kigero yumvaga ibintu asabye ari ibintu nyine bidashoboka ndetse yumvaga ari uko mwikiza kugira nyine ngo abone amuvuye maso cyane ko icyabaga kimuzanye muri alimentation atari uko yakundaga Denise ahubwo yabaga aje kumwiba kandi ibyo byose Denise yari abizi noneho amaze kumusanga muri classe yaracuritse umutwe aragenda nta no kumusuhuza nta niki baba baratangiye umwarimu amaze kuzamo baravuga kuri Denise bavuga uko yahigaga birumvikana ko abarimu bose bari bamuzi baravuga bati rero Denise rwose ababera isomo ukuntu agarutse kurangiza amasomo ye kandi mu bigaragara yaramaze kuba umuntu ufatika ariko nyine hari igihe ugenda ukabona mu buzima wakabaye warize ukarangiza ati kandi nyine yaburaga ikindwe kimwe agomba gushyiramo imbaraga Denise noneho kuba afite umukobwa akunda muri class byamuhaye kwiga aragenda areba abana baba ba mbere mu ishuri abasaba ko bamufasha Denise yarize ariga hahandi abantu bose baratangaye kubera yazanye diplome y'amanota meza cyane ndetse yatekerezaga ko namara kwibonera diplome biraba birangiye ariko amaze kubona diplome abona nyina afite diplome nziza cyane agomba no kwiga kaminuza yahise akomeza yiga kaminuza abwira mama ati nta kibazo ubugumye muri alimentation mbanze njye kwiga ariko ubwo hagati aho ngaho ubwo Denise yagarukaga ku ishuri yegereye Agnes aramubwira atumva ntegereza nyine nige ubibone ko rwose ndi kwiga kandi ndi kwiga kubera wowe Agnes nubwo wawe uramwica ariko yongera kumubwira aramubwira ati rero ndakwinginze ntuzasubire kuri alimentation yanjye sibyo hariyo mama ndakwinginze rwose uhafate nkaho utahazi kuko Denise yatekerezaga ko uwo munsi ka Agnes kazajyayo kakajya kurya ibintu nk'uko kari gasanzwe kabikora
mama we azaba amureba kuri kamera. Agnes aramubaza kubera iki se utashaka ko nzasubira kuri alimentation yawe. Undi aramubwira ati ibyo wansabye sinabikoze, nawe icyo nukinkorera. Umunsi tuzagraduatinga turangije kaminuza nzakubwira impamvu. Ikintu cyose uzashaka njye mba mfite amafaranga, byuze umbwire nzajya nkugurira nta kibazo. Undi ati nibyo? Ati yego. Ubwo rero mu kujya kwiga kaminuza noneho Dennis yakoze uko ashoboye akajya kugurira ibintu yabonaga akunda kuza kurya. Yakundaga kuza kurya amabiswi, akarya amakeke, akarya imigati, nyine ibintu byose biribwa yarabiryaga. Donc bya ma snacks rero akazajya agenda akabimugurira. Amaze kubimugura rero ku munsi wo graduating nibwo Dennis yafunze gift ayihereza Agnes. Agnes nawe yari yarangije aramubwira ati rero hano hantu harimo CD, ndakwinginze iyi CD uzayirebe wenyine. Diva arumiwe akajya atekereza ati subu na amafoto ni ibiki none se kuye cyashaka ko mbireba njyenyine, ese yaba ari amafoto yiwe y'urukoza soni? Ariko ubwo muri icyo gihe cyose bakaba bari bamaze gukundana, kuko Agnes nawe yararebye areba umuntu wagarutse kwiga kubera we, areba n'ukuntu yahise aba umuhanga nyine n'umuhate mwinshi ukuntu bize kaminuza bakayirangiza, none no gukomeza kuvugana ubwo bigaga muri kaminuza akamusohokana bakajya gusangira akamugurira izo snacks akazitahana. Nibwo rero yamuhaye iyo gift yaramubwiye ati uyirebe wenyine. Agnes yaragiye kuko ajya kuri machine mu cyumba cye arakinga abikora neza nk'uko Dennis yabimubwiye, kandi Dennis yaramubwiye ati ukimara kuyireba uzampamagare. Kuri graduation yabo Agnes yarananiwe cyane, ariko gutekereza ko yarara atarebye ino mpano bamuhaye byamwanze mu nda nyina. Amaze gukinga ashyira mu imashine ya CD atangira kureba, arangije abona ku munsi wa mbere ajya kwiba biscuit muri alimentation ya Dennis, abona video ya kabiri ya gatatu. Dennis yaragiye video zose ari kwiba arazegeranya, noneho Agnes karamwishe aravuga ati mana yanjye, nubwo bwose namubeshye ko njyayo kubera mukunda ibi byose yari abizi, hanyuma njyewe icyo namusabye cyo kwiga araza kuko ariga, none dore arangije na kaminuza. No guhamagara Dennis byaramunaniye, ariko Dennis abonye bwije cyane arangije aramuhamagara. Undi yanga kwitaba amwohereza message ati nyitaba erega ndabizi ko wamaze kureba video, ndabizi neza ko utari burarane ino sete utayirebye, mpamagara. Nyine iyo message yavugaga ngo mvugisha vugana nanjye. Undi kumuhamagara byaramunaniye amwohereza message ati basireka tuzavugane amaso ku maso. Dennis ati ryari? Ndati basejo bahana isaha bavugana na handi bajyaga basokera nyine ubwo babaga bari kwiga muri kaminuza. Aramubwira ati nta kibazo turi buze kwahurira. Agnes yaje afite isoni nyinshi, afite ikimwaro, arangije araza amupfukama imbere aramubwira ati mva ndakwinginze mbabarira. Dennis aramuhagurutsa aramubwira ati oya, nta mpamvu yo kunsaba imbabazi, nta mpamvu yo kurira niki. Undi ati none se kino gihe cyose nyine wari ubizi ko mbikora? Undi ati ya, kuva ku nshuro ya mbere narabibonye nyine kuza, ariko nyine nanone nararebye ndavuga ati ntabwo ari ubujura, uraza ukirira warangiza ukigendera. Agnes none agahinda karamwishe aramubwira ati none se basi umfata gute? Dennis ati ndagukunda. Ati kuba ngukunda byo bizi neza, ni ibintu ntashidikanyaho, ariko hari ibintu bibiri nifuza ko tuvugira hano. Icya mbere ndashaka kugushimira. Noneho Agnes arumirwa, ushaka kunshimira? N'ukuntu ndi umwana mubi ndakajura ndakabeshyi? Undi ati no, ndashaka kugushimira ko watumye mba uwo ndiwe, wampaye imbaraga zo kugira ngo nige, hanyuma ndi umuntu usoje kaminuza, umuntu ufite icyo nigejejeho, mfite alimentation yanjye nubwo bwose ari mama uyirimo. Ndagushimira rero ko wampaye imbaraga zo kugira ngo nige. Hanyuma icya kabiri nshaka ko tuvugaho, ndashaka kukumenya. Agnes yarumiwe aramubwira ati mu by'ukuri
ntabwo nari nzi ko uzanywe no kunshimira, ahubwo hakaba uzanye na polisi mukajya kumfunga kuko ufite ibizibiti, ufite ibimenyetso byose byerekana ko ndi umujura, ariko still uracyankunda. Undi ati ya ndagukunda cyane, ariko rero rwose karakta yawe iragoye kugira ngo umuntu abe yakumenya. Ariko se bwa rimwe wanyibwira? Agnes ati icyo cyonyine nicyo ushaka kumenya. Ndati yego, nimara kukumenya wese ni ikintu kiri bunshimishe, kubera ko nagerageje kukubaza amakuru, ariko nyine ukuntu umuntu adashobora kukumenya ibyo bintu bikomeye kuri wowe, ntabwo rwose umuntu yakumenya, ntiyamenya icyo utekereza, ntiyamenya background yawe, ariko rwose kuri uyu munsi ndifuza ko ariyo mpano wampa. Agnes ati iyo yonyine? Ati ubu se mbihereye? Mbihereye nkivuka se nkiri mu nda ya mama? Aho wenda ntabyo nzi, ariko nkimara kumenya ubwenge ababyeyi banjye banyise Mukanyandwi Anyesi, ari byo nyine mvuga ngo ndi Agnes, izina nyine rinzwiho. Hanyuma rero twavutse mu rugo turi abana 13. Denis arumirwa ati hanyuma muri abo bana 13 rero njye navutse ndi umwana wa 7, abana bose barahari. Kugira rero ngo twige ntabwo byatworoheye, ni imbaraga zikomeye z'ababyeyi bacu. Twese twarize, niyo mpamvu nyine nanjye nakomeje mvuga nti icyaba icyo ari cyo cyose, ntabwo naba narize mu buzima bugoye gutya kubona mivara ari hatari bansohora kenshi. Kuba ndangije ni ibintu bikomeye cyane. Hanyuma rero ntabwo nanjye nazafata risque zo kubana n'umuntu utarize, ati icyo cyari cya mbere, donc iyo yari gahunda yanjye mu buzima. Rero njya kukubwira ngo ntabwo twabana utarize, mu by'ukuri wenda n'urwitwazo nari mbonye, kuko numvaga ko bitashoboka gusubira mu ishuri, ariko kandi nyine niko kuri. Ko kuri niyo principe yanjye, nicyo kintu cya mbere nagenderagaho mvuga ko ubuzima twizemo butugoye, donc n'abana bacu hafi ya twese niyo myumvire dufite, kandi ni papa wacu wabidushyizemo. Atubwira ko umuntu ataba yarize bimugoye gutyo ku icyo kigero ngo ujye kubana n'undi muntu utarize utazi no kwita uko bimera. Atubwo rero twese guhera ko twize bitugoye turi abana 13, kurya byo ntabwo mbizi. Niba navuga ngo kugira ngo turye barasona nyine nk'uko ku ishuri bashobora gusona kugira ngo muze murye, kurya byari hatari. Ubwo twese uko turi 13, abana batoya, iyo umwana akiri mutoya afite umwaka umwe, imyaka ibiri, niho hahandi nyine iyo bamaze guteka igikoma buri mwana bamuhereza igikoma, ariko uwo mutoya akaba ariwe bagurira biswi cyangwa bakamugurira irindazi cyangwa umugati. Ofet ntabwo twebwe twigeze tugira ibintu byo kuvuga ngo snacks. Nawe uribaza ko ntabwo nzi ngo ni amapfa cyangwa y'imigati cyangwa y'amanda, sinzi ngo ni biswi zingana iki zaduhaze uko turi 13. Atubwo kandi ndimo ndagera ku mpamvu yanteye kukwiba. Denis ati ya ndimo ndakumva, uretse ko atari n'icyo naringamije, ariko ntacyo, unyibwira uko ushaka kuko ndifuza kukumenya. Agnes yakomeje kuganiriza Denis amubwira uburyo nyine kuba iwabo byari ibintu bigoye cyane, amubwira ukuntu guhaga iwabo byabaga ari ikintu gikomeye, donc bararyaga kubera ubwinshi bwabo, abenshi ntibahage, mbese kubona umwenda muzima byari hatari, kubona ngo ayo matike ajya ku ishuri, ahantu hose bari kuba bataha bagombaga gutaha n'amaguru, cyane ko noneho nta n'inzu bagiraga, bahoraga bimuka. Mana yanjye, aramubwira ati noneho rero muri ibyo bintu byose njyewe Agnes nakubwiye ko ikintu cya mbere nagenderagaho ari uko ntashakana n'umuntu utarize, ariko noneho niba hari ikindi kintu ngira muri njyewe, mbese umenye ko njyewe Agnes ntibibaho, ntibinashoboka ko nazabyara inshuro zirenze ebyiri, ntibibaho. Denis atoke komeza umbwire nta kibazo, ndi kukumva kandi rwose ndi kubyumva ko byose biri guterwa na background yawe, ariko ndabizi ko ibyo byose bizashira. Aramubwira ati none se kuba naguhaye ino video yawe ya kera ibintu byose ko nabaga mbibona,
byakubabaje, hari icyo byaguhungabanijeho, undi ati oya, ahubwo byanyigishije. Denis ati aha, byakwigishije iki? Undi ati rero mu by'ukuri urukundo nkunda ni urukundo Imana yakunze abantu, niko navuga. Ati kuko Imana ibintu byose dukora ibitubona, itureba, ikabibona ko turi mu mafuti, ikabibona ko turi mu byaha, ariko still ikagumya ikadukunda. Denis, mbere ya byose ndagushimira ko nubwo bwose wabonye intege zanjye, wabonye intege nke zanjye, nyine biterwa na background nk'uko wabyihanganiye, ariko ugakomeza ukankunda. Noneho ikigeretse kuri icyo, nanjye umunsi wa mbere nkubona mu ishuri, nari mbizi neza ko nagusabye ibintu bigoye ndetse utanashobora, ariko nkubona mu ishuri natekereza ko ari ukubera njyewe, umutima wanjye warateye cyane, ndavuga nti ahari uyu muntu yarandemewe, nanga kubyitaho, ndabyirengagiza cyane. Ariko uko twakomeje twegerana, uko wakomezaga turi muri kaminuza, nsohokana, dusohokana, tuvugana, tuganira, narabyumvise neza ko ntashobora kubaho ntagufite. Bombi barahoberanye, amarira bose yari yabishe kubera uko kuntu icyo kiganiro cyabo bagiranye, buri wese ari kuvuga ibye, buri wese avuga icyo yakundiye undi. Aba bombi bavuye aha hantu baganiriye bemeranijwe kubana. Aribwo Denis yahise asaba Agnes ati rero mama, buriya ubwo twasoje agiye kunsaba ko nasubira muri alimentation yanjye, se wanyemerera ukajya uza tukirirwanamo? Agnes ati yego rwose ndabyemeye. Mu minsi yakurikiyeho nyine barazaga, urumva bose bari bategereje kuzabona akazi keza, kuko bari bamaze kwiga batekerezaga ko bashobora kuzabona ahantu heza ho gukorera. Donc umuntu akabahamagara ku bari bize za kaminuza ati muzaze gukora akazi. Baranadepozaga rwose, ariko baragiye bakora alimentation. Byagera ku mugoroba Agnes agiye gutaha, Denis akamupfunyikira amabiswi angana n'abana bo mu rugo, ikindi gihe akamuha amakeke, ikindi gihe akamuha umugati, ikindi gihe akamuha amandazi. Donc yakoze uko ashoboye kugira ngo n'aba bandi batoya ba Agnes nabo bashire icyitwa umururumba, cyangwa se kumva ko bashobora kujya ahantu bakiba amasnacks, akora uko ashoboye kugira ngo ajye abibaha. Agnes na Denis ubwo rero babaga bari kwiganirira bari aho ngaho muri alimentation, ubona ko rwose urukundo rwabo rukomeye cyane, ubona ko bombi hagati yabo harimo urukundo rwinshi, kandi ubona rufite inkomoko, ubona ko ari urukundo rushimishije. Ngo bagiye kumva bumva Denis arahamagawe, hanyuma bamumenyesha ko bifuza ko aba ministre, hanyuma yaragiye aritaba, ari nabwo nyine yaje kugirwa minister. Hanyuma muri uko kuba minister nibwo wa mugore we nyine cyangwa se fiance we yagumye muri alimentation akomeza gukora. Nubwo bwose yari yarize kaminuza, ariko nawe yaragiye arakora ashyizeho umuhate. Baje rero no gutegura ubukwe muri icyo gihe cyose, bakora ubukwe bwiza cyane, bakoze ubukwe iwabo wa Agnes. Bakundaga Denis cyane cyane, ndetse n'iwabo wa Denis bakunda Agnes. Ku munsi w'ubukwe rero Denis yafashe ijambo, mbere ya byose ashimira abari aho, ariko aravuga ati by'umwihariko ndashimira umugore wanjye kubera ko niwe wampaye imbaraga zo kwiga. Mu yandi magambo navuga ngo uyu mugore wanjye niwe wangize minister, kuko cya gihe ubwo nari ndi muri alimentation numvaga nyuzwe, numva ibintu ari byiza, ariko we yambwiye ko adashobora kubana n'umuntu utarize. Ngira imbaraga rero zo gusubira mu ishuri kubw'urukundo. Hanyuma reka ahangaha mpavugeho ukuntu umuntu aba ari mu bintu ariko rero atari mu mwanya we. Ni ukuvuga ngo kuba narize nibyo byonyine byamesheje kuba minister, kuriya kune nacikirije amasomo yanjye, nacikirije amashuri, nagarukiye mu wa gatandatu yewe ntigeze nanakora n'ikizami byibura ngo ntsindwe cyangwa ntsinde, byo ntabwo byari gutuma mbasha kuba minister. Ubu rero rwose ndabikesha uyu mudamu wanjye, munshimirire cyane. Wabo wa Denis bararibanye, kuko ntabwo bari bazi niki cyateye Denis gusubira mu ishuri.
yarangiza akagenda afite umurava nk'uwo yari afite, akagenda akaba umuhanga. Handi bavuze ati burya gushaka ni ugushobora. Dennis wabagwambe uwa nyuma mu ishuri byarangiye atsinze, abona diplome nziza imuhesha no kujya kaminuza. Bose bari bumiwe, ariko nyine umunsi w'ubukwe nibwo yahagurukije umugore we Agnes aramushimira, avuga ukuntu ari we nyine wamubwiye ngo naramuka atarize ntago ashaka b'inshuti, donc ntago baba couple kandi umwe atarize. Abari aho bose bashimiye cyane Agnes. Hanyuma Agnes nawe rero mu guhaguruka ashimira umugabo we cyane, arabwira ati ndashimira cyane uyu mugabo wamenye ndi nshakura ndakajura. Abantu bose bararebana, ntago na Dennis yatekerezaga ko ibyo bintu Agnes yabivugira imbere y'abantu bangana gutyo. Ariko nawe yabahaye iyo nkuru ababwira ukuntu yakundaga kujya kuri alimentation ya Dennis, hanyuma akiba ama snacks, hanyuma na video zose ko bayifite. Noneho abari aho bose barasetse bashima cyane iyo couple, babona ko bazava mu rugo rwiza, kandi koko ni nako byagenze. Mu minsi yakurikiyeho baragiye, Dennis yari yarazirikanye ko Agnes yamubwiye ko azabyara inshuro ebyiri gusa. Yabyaye umwana wa mbere abyara umuhungu. Bwa kabiri rero Dennis we wikundiraga abana, dore ko we yari yavutse iwabo ari abana babiri bonyine, nibwo yahoraga avuga ati Mana yanjye uyu mugore rero ndamukunda cyane, n'ibindi byose byabayeho nta kintu twigeze dupfa, ariko kumbwira ngo azabyara abana babiri, Mana we babarira, ugirire ko namukunze, uzamutere mu mutima wo kumva byibura yambyarira abana bane. Inshuro ya kabiri rero yaje kubyara, abyara impanga eshatu, yabyaye umuhungu umwe n'abakobwa babiri. Dennis yarumiwe aravuga ati burya ibintu byose dusaba Imana ibibyumva, nifuje abana bane. Hanyuma n'umugore wanjye Agnes yifuje kubyara kabiri, ariko mu nshuro ebyiri abyaye tugize abana bane. Bombi barishimye, Agnes aravuga ati okay, ni Imana nyine yahisemo kugukorera ibyawe, njye ntabwo nifuzaga abana bane, ariko nyamara nari nakubwiye ko nzabyara inshuro ebyiri gusa. Mu nshuro ebyiri mbyaye rero kuba mbyaye abana bane, ikindi kandi dufite ubushobozi buhagije bwo kubarera, kuko buriya rero mu byatumaga ngira ubwoba ni ukuntu twe batubyiye turi abana 13, hanyuma bikarangira kubaho nyine tubayeho ubuzima butugoye. Ati njye njya ntekereza iyo nza guhura n'umuntu nyine akanyagira ko nazaga kwiba, ariko kandi nibaga ndi umuntu mukuru atari uko nyine mfite ingeso yo kwiba, ahubwo kubera ko nabaga numva mbishaka cyane kandi ntabona uburyo mbibona. Ati rero warakoze kubwa byose, warakoze kumpitamo kandi ukampitamo utagendeye ku mafuti yanjye. Ati nanjye rero kuba nkubyariye abana bane ishimani guhaye, yibutse ineza yawe yose kuri njye. Barishimye babaho bafite abana bane, bombi bishimye, umwe yishimiye ko afite abana bane kuko aribo yifuzaga, kandi n'undi yumva ntacyo bimutwaye kuko abyaye inshuro ebyiri. Ibi byose byatumye Minister Dennis abaza umugore we Agnes ati none se sheri wanjye, ibi byo by'ukuntu tubyaye inshuro ebyiri tukagira abana bane ni irihe somo ukuyemo? Agnes ati rero buriya isomo nkuyemo ni uko umuntu we arifuza cyangwa se akagira na planes, ariko ibintu byose bitubaho aba ari umugambi w'Imana. Ati nyine Imana ibyo iba yahisemo ko bitubaho ibyo bitubaho. Ati njye nicyo nabona mu nkuru yacu yose. Tugeze rero no ku musozo w'inkuru yacu, wakoze gufata uyu mwanya wose ukaba natwe mu nkuru y'uyu munsi. Reka tuzabane no mu nkuru z'ubutaha, hanyuma reka turebe ngo nayahe masomo twakuye muri iyi nkuru. Ikintu cya mbere, umuntu naramuka akubwiye ko agukunda ariko hakaba hari ikintu runaka yananiwe kureka kubw'urukundo agukunda, rwose uzamenye ko akubeshye, kuko uru ni urugero rufatika rwo kuba waravuye mu ishuri uri gukora neza business igenda, ukamara imyaka ibiri irenga utiga, hanyuma urukundo rwonyine rukagutera imbaraga zo gusubira mu ishuri ndetse ukigana umurava. Ni ibintu bikomeye cyane uyu muhungu Dennis yakoze kubw'urukundo yakunze Agnes. Rero niba hari umukunzi wawe afite ikintu cyamunaniye kukireka by'igihe kirekire, ariko ntahinduke kubw'urukundo, rwose aho ngo ntabwo abagukunda. Ikindi kandi ni uko Dennis
urukundo yakunze uyu Agnes rwatumye yihanganira ibyo twakita nk'ingeso mbi cyangwa se ibintu biba byaravuye muri background cyangwa se za karande umukunzi wawe aba afite uba ugomba kubyihanganira uko byagenda kose aho ugashaka solution kubera urukundo urukundo rero ni ingenzi urukundo rufite imbaraga z'umurengera abantu batatekereza urukundo rurihangana urukundo rwihanganira byose kandi urukundo rurategereza rugategereza ko umuntu ashobora guhinduka hanyuma ubuzima bugakomeza Imana ituremere cyangwa itugeze ku bantu badukunda nubwo bwose babona intege nke zacu ntibatureke still bagakomeza bakadukunda wakoze kubana natwe niba nawe hari isomo ukuyemo uritwandikire muri commentaire hanyuma tuzabane no mu nkuru z'ubutaha mwakoze mwari kumwe na Celeste Habonimana bye bye ndabakunda cyane